Haleluya. Bakristo bavandimwe banjye ndabasuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Kandi ndabasuhuza mbifuriza amahoro, ariko amahoro ashinze imizi mu gakiza. Kubera ko kuri isi hariho amahoro y'ubwoko bwinshi. Hari amahoro umuntu ashobora gukura ku butunzi bwe, hari amahoro umuntu ashobora gukura kuri education yiwe, hari amahoro umuntu ashobora gukura ku bana be cyangwa ku babyeyi be, hari amahoro umuntu ashobora gukura mu rwego afite. Amahoro ari kuri isi aramoko menshi, ariko hariho amahoro amwe gusa nkwifuriza, ya yandi amahoro mvajuru, amahoro ashinze imizi mu gakiza niyo nkwifuriza. Ayo mahoro ava kuri Kristo uyagire muvandimwe wanjye. Kubera ko ayo mahoro iyo afite, ufite uburwayi, ushobora kuba uyafite ufite uburwayi, uri imfubyi, uri umupfakazi, cyangwa se uri umushomeri, cyangwa se ushonje, cyangwa uri muri gereza, ariko ibyo byose bikuriho ufite nayo mahoro ava ku gakiza, ava kuri Yesu, ntacyo biba bigutwaye, kubera ko ubu uri umuntu ufite ikintu wibikiye. Kubw'ibyo ayo mahoro ndakwinginze uyagire, kandi kugira ngo uyagire nuko wishyira mu biganza by'umwana w'Imana Yesu Kristo, nta kundi byagenda. Kuri uyu munsi w'umugoroba nashatse kugira ngo tuganire ku kintu ndeba kiri hano kuri isi. Mu kwezi kwa 12 abantu barimo kwitegura ngo ku itariki 25 z'ukwezi kwa 12 cyatigishije inosi, kandi suno mwaka gusa, kubera ko kuva mvutse icyo kintu naragisanze, ndetse n'abakurambere banjye bajyaga bambwira ko nabo n'abasekuruza bajyaga bawizihiza. Uwo munsi wizihizwa n'abantu bakuru, ukizizwa n'abatoya, ukizizwa n'abakene, ukizizwa n'abakire, ukizizwa n'umuntu uwo ari we wese. Uwo munsi witwa Kirisimasi. Iyo turebye uwo munsi dusanga ufite imbaraga kurusha andi makonje ari kuri isi. Ariko wajya kureba ugasanga indi minsi mikuru iri kuri isi, wajya kwireba neza ugasanga isana ifite imizano. Ariko wajya kureba uno munsi wa Kirisimasi, wajya kureba imizi yawo ukayibura. Noneho igitangaje nuko uwo munsi wa Kirisimasi cyangwa se Noheli nta hantu ufite imizi, ariko ugasanga abantu bawitabiriye ku bwinshi, bigaragara kwamba ufite imbaraga. None uyu munsi mukuru wa Kirisimasi cyangwa se Noheli uva hehe? Ni kuki abantu bose bawuri inyuma? Buri mwaka abakomeye n'aboroheje, abakristo n'abatari abakristo, ni kuki uyu munsi utwara abantu ugafunga amaduka? Bigenda gute? Mukristo muvandimwe ubane nanjye, ndakwifurije kugira ngo ubane nanjye kuva dutangiye kugeza turangije, kugira tubashe kureba neza ikintu kishi inyuma, imbaraga zishi inyuma y'uyu munsi mukuru witwa Kirisimasi cyangwa se Noheli uba buri mwaka ku itariki 25 z'ukwezi kwa 12. Abantu bagiye ku kazi, abantu bagiye muri ofisi, abantu bakingura amaduka, amabisi ntakore, indege ntizikore. Uyu munsi ufite imbaraga nyinshi cyane, niki kibyihishe inyuma? Mbere yuko tujya mu kiganiro, ndakwinze tubanze ducisha isengesho rw'ufi dusenge. Mwami Yesu, Mana ishobora byose, databuja uvuga rikijyana, turagushima kuri umugoroba databuja. Mwami Yesu, urakoze kungira neza ngewe n'abagenzi banjye, ukaba databuja tukaba tugeze imbere yawe. Baba, turapfukamye tuje twicishije bugufi kugira ngo twumve icyo tubwira Mwami. Baba, ngewe n'abagenzi banjye twebwe icyo tuvuga ntitubumbura akanwa kacu, ahubwo abari uvuga Mwami. Uvugiye maze natwe amatwi yacu y'umutima akumviriza icyo uvuga Mwami. Kandi uduhe imbaraga zo gushyira mu ngiro ibyo utubwiye, uduhe imbaraga zo gusobanukirwa Mwami Yesu. Baba, ndasengeye bagenzi banjye turi kumwe, Baba, he kugira umbona nka runaka, ahubwo ngewe mboneke nk'igikoresho cyawe Mwami Yesu. Ndasabiye bagenzi banjye bashobora kuba bafite ibibazo hirya no hino, ibibazo by'ubupfubyi, ubupfakazi, uburwayi, kubura akazi, inzara, kuba impunzi, n'ibindi byinshi byugarije abantu bitandukanye tutavuga tubarura ngaha. Mwami Yesu, turakwinze kugira ngo utube hafi, uduhe amahoro yawe gusa, kubera ko ariyo mahoro aramba. Baba, tunaomba katika jina lako tukufu. Amen. Bakristo bavandimwe, nkuko twari tumaze kubivuga, muri kwezi kwa 12 ku itariki 25 ziri imbere hari umunsi mukuru witwa Kirisimasi.
akaba ari umunsi ukomeye cyane umeze nk'aho uruta indi minsi yose ku isi, kubera ko ku isi hose ubera rimwe, abantu bose bakabizihiza rimwe, amaduka yose agafungwa, abakozi baboni ntibakore, ngira ngo n'indege ntizikora, niba zinakora zikora nabi, amabisi ntakora, ugasanga ubuzima busa naho bwahagaze. Wajya kureba ugasanga uwo munsi ufite imbaraga, ariko wajya kureba ugasanga ahantu ukura imbaraga ukahabura. Hari kuri isi hari iminsi mikuru myinshi cyane. Hari nk'umunsi mukuru w'ubwigenge bw'igihugu, ibihugu byinshi byagiye byikiza abakoloni bari barabikolonije, ugasanga mu gihugu runaka habayeho umunsi umwe mu mwaka bazajya bizihiza uwo munsi igihe birukana umwanzi mu gihugu cyabo wabakolonizaga. Noneho wajya kure ugasanga abantu bafunze amaduka bagiye kwizihiza uwo munsi, ugasanga abantu nta kintu bakoze. Noneho wajya kure ugasanga uwo munsi ufite aho kuri imbaraga, Ikindi kandi hari n'umunsi igihe abantu bajya bizihiza umunsi mukuru w'amavuko. Wajya kure ugasanga umuntu arashaka kwizihiza umunsi mukuru w'amavuko, noneho wajya kureba witegereje neza ugasanga uwo munsi mukuru w'amavuko yizihiza ufite imizi ahantu runaka, itariki n'ukwezi n'umwaka yavukiyeho. Ni nk'aba yishima ati kuba nongeye kumara undi mwaka. None se uyu munsi wa Krisimasi wo umuntu ambajije, umuntu akubajije, umuntu atubajije ati ni kuki mujya kwizihiza umunsi mukuru wa Krisimasi, tukamubwira ngo iki? Nkeka ko buri muntu wese yagenda atanga ibisubizo bye, ariko bivuye mu mutwe we, kubera ko nta kintu na kimwe ushobora kwerekana gihamya uwo munsi mukuru wa Krisimasi. None se ko umunsi mukuru niba nta nushinze imizi kandi tukaba turi ufite imbaraga nyinshi, niki kibyisha inyuma? Ukuraho imbaraga. Muvandimwe, iki ni ikintu buri muntu wese akwiye kwibaza. Ariko igitangaje nuko niba ari umunsi mukuru udafite aho ushinze imizi, igitangaje nuko harimo natwe abakristo tujya kuwizihiza. Ariko mbere kugira ngo tubashe kugira imbere, tubashe kuganira kuri uyu munsi mukuru urimo gutigisa isi, reka tubanze turebe ikintu kiri muri Bibiliya, muri Yeremiya igice cya 35 guhera ku murongo wa mbere. Tubanze turebe ikintu dushobora kwigira kuri Bibiliya, turebe ikintu twakuramo. Hano muri Yeremiya igice cya 35 guhera ku murongo wa mbere dusangamo inkuru y'abantu bitwa ngo abarekabu. Aba bana b'abarekabu ni abantu bumviye sekuruza ibintu yababwiye. Imana yigeze kubwira Yeremiya ngo nagende ajye mu muryango w'abarekabu, abahamagare abazane mu nzu y'Uwiteka, ngo namara kubageza mu nzu y'Uwiteka ngo abazanire divayi, abazane n'ibicuma, abazane n'ibikombe, ngo abahe banywe arebe. Umukozi w'Imana Yeremiya arahaguruka, aragenda arabakusanya, arabegeranya, abazana mu nzu y'Imana. Noneho azana ibicuma bya divayi, maze buri muntu wese amuha igikombe cyiwe, ati ngaho ni munywe. Abana baramuhakanira bati twebwe ntabwo dushobora kunywa divayi, ntidushobora kunywa inzoga. Bayimubwira biyoroheje. Noneho Yeremiya umukozi w'Imana arabaza ati se ni kubera iki mudashobora kunywa? Abana baramubwira bati sokuruza yaradutegetse ngo ntituzanywe inzoga n'ibizikomokaho zose. Ikindi kandi si ibyo gusa, sokuruza yaradutegetse ngo ntituzabe mu mazu y'imitameno, ngo tujye tuba mu mahema. Aba bana muri icyo gihe Yeremiya, Imana ibituma Yeremiya, hari mu minsi ubwoko bw'Imana bwasuzuguraga Imana, Abanyayisirayeli basuzuguraga Imana. None Imana igatangara, yajya kubona ikabona abana b'abarekabu barumvira ibyo sekuruza yababwiye, kandi uwo sekuruza akaba adafite ubugingo bw'abana be mu ntoki ze, akaba nta kintu yabakoraho. Ariko Imana ikavuga ati njyewe buno bwoko bwanjye ubuzima bwabo buri mu maboko yanjye, none ikintu mbabwiye ntibanyumva. Ariko abana b'abarekabu barumvira ise, icyo kintu sekuruza yababwiye mu myaka yashize baracyakizirikana. Noneho Imana igatangara, niko kubwira Yeremiya
ngo nagende azane abana ba Rekabu ngo abahe divayi arebe. None ni kuki Rekabu yahamagaye abana be akabwira ngo ntibazanywe inzoga? Uyu musaza yari umusaza witaye ku bana be abakunda. None harareba asanga inzoga izabagira ibigoryi, izabica ubwenge, izababuza uburyo. Kubera ko muzi neza ko Bibiri tubwira ko vino ari umukobanyi. None niko guhamagara abana be arabegeranya avuga ati mu bintu muzajya murya, mu bintu muzajya munywa, mujye muhungira kure vino, mujye muhungira kure divayi. Abana baramwemerera, baramwumvira, abana bakajya babibwira abana babo, abana bakabwira abandi bana, mpaka urubyaro rwose agenda babibwirana. Ikintu cyatangaje Imana. None se niki cyari kishe inyuma y'uyu mugabo Rekabu kubuza abana be kuba mu mazu ngo bajye ba mu mahema? Nuko iyo umuntu aba mu ihema iteka ahora yicishije bugufi. Iyo umuntu aba mu nzu ye imutamenwa, hari igihe bishoboka akaba yagira inariki. Ujya ubona nk'impunzi ziri muri Afurika hirya no hino cyangwa se kuri isi zibera mu mashitingi, buri gihe impunzi yose ihora yiteguye ko ishobora kuva muri iyo nkambi. Birashoboka ikaba yasubizwa iwabo, birashoboka niba ari inkambi iri mu majyepfo bakajyana mu majyaruguru. Kubw'ibyo n'impunzi yari ifite amafaranga menshi cyane ntishobora kubaka umutamenwa. Icyo kintu rero gituma impunzi yicisha bugufi. Sasa ni iki dushobora kwigira kuri abana b'aba Rekabu? Ise yabwiye ikintu bakagikomeza, bakajya komeza kukibwira abana babo, mpaka Yeremiya akahamagara ati munywe inzoga bakamuhakanira. Ni kuki tudashobora kwigira kuri aba bana? Izina ry'Imana yabwiye icyubahiro. Byanga bikunda hari ikintu tugomba kwigira kuri abana. Nkuko nari mbivuze, Noheli, Krisimasi ni iki? Ihetse iki? Ituruka hehe? Ni munsi mukuru ki? Uyu munsi utuma bafunga amaduka, uyu munsi utuma isafari zihagarara, uyu munsi utuma nta muntu ujya guhinga, uyu munsi ufite imbaraga, ni munsi ki? Urebye neza usanga imbaraga ufite byanga bikunda ni nyinshi cyane, hari ikintu gishobora kuba byishe inyuma. Noneho se ubwo Bibiri uvuga wiki? Kubera iki mbajije gutyo? Nuko tuzi neza ko ari abakristo nabo bajya kuwizihiza. Ni igitangaza kubona umukristo ajyaza kwizihiza umunsi atazi yuva. Kandi mu bintu biranga abakristo bahora bari maso. Arya ibiryo azi ubwoko bwabyo, azi iyo byavuye, anywa ikintu abanje kumenya icyo ari cyo, avuga amajambo abanje kureba yariyo, no mu kazi usanga atoranya. None se wagira ngo umukristo wamubwira kujya gukora mu kabari ugira ngo agukundira? Apana. None se wagira ngo umukristo wamubwira kujya muri politike ugira ngo agukundira? Tashobora gukundira. Kubera iki? N'ahantu hari imyanduranyo, n'ahantu mu buryo no cyangwa kubundi ashobora guhura n'ibigusha. None se niba bimeze gutyo, uyu munsi mukuru tujyamo tujye nka tw'abakristo, niba bimeze gutyo, niba tuvuga ko turi abakristo birinda, none Bibiliya rero ivuga iki? Muri make Bibiliya nta kivuga. Ariko kuri isi hari abantu bashakashatsi bagiye bakora ubucukumbuzi hirya no hino. Sikiriza nkubwira ikintu kimwe. Hari abantu banditse Bibiliya bashowe n'Umwuka Wera. Murazi abanditsi ba Bibiliya, murabazi ibyo bandikaga ntaga ibyavaga mu mutwe wabo, bari bashorewe n'imbaraga z'Imana nizo zabandikishaga. Ikindi kandi tuzi nk'umuja w'Imana Madamu Ellen White yanditse ibitabo byinshi cyane, nawe yarashowe n'Umwuka Wera. Ikiri kwemeza nuko ibyo avuga byose abikura muri Bibiliya yera, agafata ikintu kiri muri Bibiliya noneho akagisobanura kugira ngo abashe kwigisha abantu. Ariko iruhande rw'ibyo hari n'abandi bagiye bakora ubushakashatsi ku bintu runaka, kandi ubushakashatsi bukaba bufite ishingiro. Izina ry'Imana yabwiye icyubahiro. Hari abantu bagiye bakora bakoze ubushakashatsi kuri uyu munsi mukuru wa Krisimasi, barakurikirana. Noneho baje gusanga uyu munsi mukuru wa Krisimasi hari abantu bawuhimbye bawuhereye ku kintu kiri muri Bibiliya,
ariko bo babigira ibanga, kubera ko ni ikintu kiri muri Bibiliya kitari ikintu kitari urugero rwiza, noneho bagera kuri icyo kintu ariko bo bakigira ibanga. Niyo mpamvu batigeze batangaza, niyo mpamvu bitigeze byandikwa muri Bibiliya. None reka turebe aho icyo kintu, abo bantu, ikintu umuntu bigiyeho wakoze ibintu bibi muri Bibiliya mu maso y'Imana, agakora ibintu bibi, none abantu bakamwigiraho, none agacisha kando agahisha icyo kintu kibike, akagihinduramo ikintu ngo ni umunsi mukuru wo kuvuka k'umwana w'Imana Yesu Kristo. Iki ni ikintu kibabaje cyane. Bakristo bavandimwe, reka turebe mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 10 umurongo wa 8 kugeza kwa 11. Twumve ukuntu havuga. Ntabwo havuga iby'umunsi mukuru, mugabo byo tugiye gusobanura bishingiye hano hantu. Katwumve icyo hano havuga, ahantu abantu bahereye. Igitabo cy'Itangiriro igice cya 10, igitabo cy'Itangiriro igice cya 10 umurongo wa 8 kugeza kwa 11. Ndasoma mu izina rya Yesu Kristo. Kandi Kushi yabyaye Nimurodi, atangira kuba umunyamaboko mu isi. Yari umuhigi w'umunyamaboko imbere y'Uwiteka. Nicyo gituma bavuga bati nka Nimurodi wa muhigi w'umunyamaboko imbere y'Uwiteka. Igihugu yimyemo ubwa mbere ni Babeli na Ereki na Akadi ni Karume mu gihugu cy'Ishinari. Ava muri icyo gihugu ajya muri Ashuri, yubaka Ninewe ni Rehobotiru ni Kara. Izina ry'Imana ntabwo icyubahiro. Twumvisemo umugabo bita Nimurodi ngo wari umuhigi ukomeye cyane. Reka tugire icyo tuvuga. Uyu Nimurodi ise yitwa Kushi. Kushi ni umwe mu muryango waturutse kuri Nowa wundi dusanga mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 6. Nowa wundi wubatse inkugi. Aba ba Kushi niyo baturuka. None uyu Kushi yaje kubyara umugabo Nimurodi. Reka turi amakuru ya Nimurodi nkuko Bibiliya ivuzeho gatoya. Nimurodi avuka, ise Kushi amubyara, yasanze kuri isi hari inyamaswa zica abantu. Izo nyamaswa zari inkazi cyane kurusha intare, zari inkazi cyane kurusha ingwe, zari inkazi cyane kurusha ingurube y'ishyamba cyangwa se ingona. Inyamaswa zose zo ku isi ngo nta nyamaswa zari zikaze nk'izo. Bibiliya ntivuga izarizo. None wasanze zica abantu, nta muntu wajyaga guhinga ngo agaruke, nta muntu wajyaga ku isafari ngo agaruke. Noneho uyu mugabo avutse ngo akigira imyaka 17 gusa, uyu mugabo atangira kuzitigisa, atangira kuzica. Noneho babonye uno mugabo atangiye kuzica, moja kwa moja babona ko abakuye mu kaga. Niko kumwimika bamugira umwami. Sinicyo gusa, noneho atangiye no kumurama. Ubwo bwoko bwahise bureka kuramya Uwiteka waraho nyingabo, buravuga buti igihe uyu mugabo yataraza izi nyamaswa zaratwicaga, kandi nta wundi waturinze. None nta kindi kintu tureba tubona gifite imbaraga zo kudukiza uretse umugabo Nimurodi. Umugabo batangira kumuramya, aba n'umwami wabo, maze babona ko ariyo Mana yabo. Ikibazo rero Nimurodi ko se yaje gukora, yaje kubemerera, baramuramya, bamutura amaturo, aragenda yigira nk'isumba byose. Nararenga muvandimwe wanjye, ndakwinginze ngo nuzajya ubona hari ikintu uzi kurusha abandi, bijya bibaho ugasanga umuntu afite ikintu arusha abandi. Birashoboka ko barusha amashuri, birashoboka ko barusha amapete, birashoboka ko barusha imbaraga, birashoboka ko barusha ubutunzi, birashoboka ko ufite impano yo gufasha abatishoboye, birashoboka ko ufite impano ikomeye cyane mu kubwiriza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, birashoboka ko ufite impano runaka mu kintu runaka. Ubwo abantu bazajya bagushimagiza, urajye witonda cyane, kubera ko ushobora gufatwa n'imbaraga nk'izafashe Nimurodi ukishyira hejuru. Jya wirinda abantu bagushimagiza, kubera ko umuntu ushimagiza n'ushima baratandukanye.
ushima aravuga ngo urakoze kungirira neza. Akinushimagiza agereka amajambo menshi akavuga ngo yatakugira ari gupfa, abantu bakavuga ngo uyu president utamugira twari gushira, uyu pasiteri nta umundi muntu twabona ngaha. Ibyo ngibyo babyita kuramya. Kubw'ibyo umuntu wese ushimagiza aba afite ikibazo cy'amarangamutima. Si ukuvuga gusa, si ukuvuga ko azi gushima kurusha abandi, na amarangamutima amwirukankana naho nta kindi cyo byishisha inyuma. Kubw'ibyo umuntu uzajya gushimagiza ntukajye impaka nawe, gireka byinjira no mu gutwi kw'iburyo bisohokere mu gutwi kw'ibumoso. Akini gushimaho ni ngombwa. Uretse ko iyo umuntu agiye gukora ikintu yakitumye yumva kimvuye ku mutima, sina ngombwa ko bamushima. Ese umuntu yakubaka urugo rwe neza cyangwa umuntu agakora umurimo w'Imana ari Imana yamutegetse, kumushima ari ikintu yiyemeje akakemeranya n'Imana, kumushima no kutamushima nta kimwunguraho, kubera ko n'ubundi uwamutumye imbaraga bafite ziba ziva hari. Kumushima nta umushima utamushimira arakomeza, kubera ko imbaraga ziba ziri inyuma ye ziruta izi mu kanwa kawe. Ariko gushima ni byiza, ntabwo ari ikintu umuntu ashobora guhakana kabisa, kubera ko na Bibiliya iravuga ngo tujye duhora dushima buri gihe. Gusa icyo nashaka kwereka nuko iyo abantu batangiye gushima cyane ushobora gufatwa n'imyuka y'ubwibone. Mbega mujya mubona agakobwa kakiri gato k'imyaka 16 iyo batangiye ugashima ngo ni keza gashobora guhinduka indaya. Nimurodi rero aza kugwa muri icyo kibazo, atangira kwibona nk'isumba byose. None se uyu mugabo Kushi yari afite, tugaruke kuri Kushi. Umugabo Kushi yari afite umugore witwa Samiramisi, akaba nyina wa Nimurodi. Noneho Kushi aza gupfa, ariko Samiramisi nyina wa Nimurodi ngo arakiri umugore ukimutoye. Noneho aramutse apfuye aragenda, noneho Nimurodi asigara aho ngo asigarana nyina. Noneho kubera ko bano bantu bari barataye Imana bahise binjirwamo n'imyuka mvakuzimu, baba abantu batagira ubwenge. Urumva mu bantu bari batangiye kuramya Nimurodi, igihe bamuramyaga tayari imbaraga z'Imana zabavuyeho. Nuko kubera ko bari bicaye mu mwijima, Nimurodi akaba aramaze kugirwamo n'imyuka y'ikuzimu n'imyuka ya shetani, we na nyina baje kuramagizanya, barashimana nk'uko umusore ashimana n'umukobwa. Nimurodi ngo aramurongora amugira umugore. Ibi ni igitangaza, ibi ni bara kumutemeri. Ariko hariya mu butegetsi ibwami hari harimo akantu k'akazu. Utu tuzureba ubuntu bwuzu ureba buri mu maguverinoma y'iki gihe n'ubwa kera. Dufite amabanga no bari bazi ibyo bintu ko Nimurodi yashakanye na nyina. Noneho abantu bakomeza kubana na Nimurodi na Samiramisi. Samiramisi na Nimurodi babanye nk'umugore n'umugabo, kandi bagakomeza kuramya Nimurodi. Nimurodi rero nawe ngo yaje gupfa, Imana yabirapfuye. Noneho abantu bose muri icyo gihugu kubera ko bazakumuramya baravuga ati turaku Imana yacu kipfe turabigenza gute. Byabyegera bye kakazu bajya inama na Samiramisi bati rero twebwe uyu mugabo niwe waduhaga imvura, uyu mugabo niwe waduhaga abana, uyu mugabo niwe watumaga amatungo yacu abaho, uyu mugabo niwe waduhaga gucuruza tukunguka, amahoro twari dufite niwe waduhaga. None napfuye tubigenze gute? Basi kubera ko guterekera bari guterekera ako kantu k'akazu ka muri ministeri, ngo bafata umurambo wa Nimurodi bawukatakata ibipande, baragabana umukuguru, undi ukuboko, undi umutwe, undi kibuno, undi ivi, undi ururimi, gutyo baragabana. Noneho ngo yamigisha bajyaga bamubonaho akiri muzima bamujyane babo nyumbani, baragabana baratwara. Noneho bati se abandi baturage bo muri Babuloni bizagenda gute? Nuko nibwo batetse umutwe babwira abaturage bati tubwire abaturage ko Nimurodi yagiye mu zuba. Bahamagara abaturage bose barabimenyesha, ikinyoma kirakwira. Noneho babwira bati mwajyaga muza hano muje gusenga intwari yacu, Imana yacu Nimurodi. None Nimurodi yagiye mu zuba ngiririye, ntabwo muzongera kwirwa muruha muza hano gusenga Nimurodi, ahubwo
abatuye mu burengerazuba, abatuye mu burasirazuba, abatuye mu majyepfo, abatuye mu majyaruguru, mujye muramyiriza aho muri, kubera ko niba nimuro byagiye mu zuba kandi izuba rikaba rigirira hose icyarimwe, ntabyo kwirwa muzi nangaho. Abantu barabyemera, bajya iwabo, buri muntu wese akumva ashaka kuramya buri munsi akajya gupfuka imbere y'izuba. Buri muntu wese akumva ashaka ikintu runaka ajya imbere y'izuba. Niho havuye kuramya izuba, icyumweru naho cyavuye. Noneho rero uyu Nimurodi apfa, uwo mugore we akaba na nyina yamusigiye inda, twakwita niba twakwita urusaro y'umusamo, yamusigiye inda. Noneho inda itangiye gukura, Kakazu na Samiramisi, yankoze ibi Samiramisi, barongera bateka umutwe bati tuzabwira abantu ko izuba rifite imbaraga cyane de ryaguteye inda. Indi maze gukura, babwira abantu bose ko izuba ryateye Samiramisi inda, kumbe inda niyo umuhungu we Nimurodi wapfuye. Bakagabana inyamazi. Abantu barabesheka, barabyemera. Batangira kubona ko imbaraga izuba rifite imbaraga kurusha. Nkuko natwe abakristo tujya tubona ko Imana igihora twereka mu bintu byinshi bitandukanye. Imana ikwereka kino cyiza, ikongera gukora kiriya, ikongera yani imbaraga z'Imana zihora ziburura, zikwereka ubwiza, zongera zikwereka ubundi bwiza. Izuba bari barasanzwe barisenga, ariko no bagiye kubabona bona rigize ubasha bwo gutera inda. None barisenga zaidi. Ariko hari ikintu kimwe gitangaje. Iteka iyo ikinyoma giturutse ibukuru kirakwirakwira kurusha cyane. Noneho igihe kigeze rero, amezi 9 ageze, uyu Samiramisi aribaruka cyangwa se arabyara. Abyara kana gakobwa, akana gakobwa kavutse bakita Tamuzi. Tamuzi. Maze isi yose irakaka. Iza n'impano. Iza kureba ko kana, akana kizuba. Bati muze murebe umwana w'izuba. Uwo mwana bise Tamuzi, nyina akaba Samiramisi, Isa akaba Nimurodi. Barabihisha bavakora umwana w'izuba. None abo kana bakajya bagatura amaturo. Ndetse uwo munsi kavutseho niwo munsi w'itariki 25 z'ukwezi kwa 12. Aho niho havuye kuramya icyo kintu. Ngahantu havuye uyu munsi mukuru wabujije abantu bose amahoro, itariki 25 z'ukwezi kwa 12. Ntago ari itariki yo kuvuka k'umwana w'Imana Yesu Kristo, ahubwo ni itariki yo kuvuka kwako kagirwamana kitwa Samirami, kitwa Tamuzi, kavuye mu bintu twakwita ngo ni haramu. Ngahantu byavuye. None se muvandimwe wanjye, umaze kubyumva we ubitekerezaho iki? Aba bantu bari Babuloni, uziko baje gutatana bakagenda bakwirakwira isi yose. Igihe bavaga aho ngaho, buri muntu wese yagiye ajyanye uwo munsi mukuru. Agiye mu gihugu runaka, uziko bakwiriye isi yose n'indimi zitandukanye. Noneho ajyanye umunsi runaka, umunsi awujyanye mu mutwe wo kwizihiza uwo munsi mukuru wako kagirwamana kitwa Tamuzi, no kujya basenga izuba, no kujya bakomeza gutanga impano. Ni nayo mpamvu bakwiriye hirya no hino ku isi kwera indimi zitandukanye. Hari andi mazina nayo y'ibigirwamana nka bya Tamuzi, ariko afite yose ashyira kuri muza kuri Tamuzi. Reka turebe ayo mazina ayariyo. Ibyo ni ibintu byakozwe n'abashakashatsi bashatse gufasha abantu. Hari izina akindi kigirwamana cyitwa ngo, izina rya Tamuzi rindi ryitwa ngo Mithra, n'irindi ryitwa Oris, n'irindi ryitwa Horus, n'irindi ryitwa Hercule, n'irindi ryitwa Bacchus, n'irindi ryitwa Adonis, n'irindi ryitwa Jupiter. Ariko ayo mazina yose ni Tamuzi. None ufite kuki bitandukanye? Ndaguha nk'urugero. Mu Bufaransa baravuga ngo Jésus, bakavuze Yesu. Mu Rwanda bakavuga Yesu cyangwa Yesu. Muri Tanzania bakavuga Yesu. Noneho hano mu gihugu cya Finland ntuyemo bakavuga ngo Yesus. Abongereza bakavuga ngo Jesus. Ubwo
n'ingero nke ziri hano kuri isi. Ni nayo mpamvu aho bagiye, niba ari abagiye tuvuge muri Ethiopia, ntabwo bakomeje kubita Tamuzi kubera kuri imirwano itandukanye, bavugaga urugero bavugaga ibiteri, ariko bikaba bifite imizi hehe kuri Tamuzi. Nkuko nari mbikubwiye muri Tanzania bavuga Yesu, mu Bwongereza bakavuga Jesus, ariko bose bakavuze nde? Umwana w'Imana Yesu Kristo. Niko byagenze. None se niba bimeze gutyo, uwo munsi mukuru abantu baba kameze bumvise ahantu uvuye, cyangwa se abantu bakavuga bati ntabwo tubyemera, yenda ukavuga uti ibyo bintu uyu mugabo Patrick avuze ntabwo tubyemera, simbivuze bwa mbere nyine, ubundi abantu bahora bibutswa, ntabwo ari ngivuze bwa mbere nyine, uzabyumva n'ahandi. Abantu babivuga babisobanura kwinshi, ariko bose bagenda bahuriza kuri kuri Tamuzi, bose bagenda bahuriza ku kintu kimwe. None niba ushobora kuvuga uti niba nta bushakashatsi ababikoze ubushakashatsi bashobora kubabeshya, niba bitari mu Bibiliya akaba nta muntu wawe hagaze ngo bitwereke, ni kuki twakumenya nabo bantu? Nanjye nshobora kukubaza nti none se niba Bibiliya itabivuga, niba umuntu abakubwiye ufite utabishiraho amakenga, noneho wowe ukajya kwiziza uyu munsi mukuru, wavuga ko ufite imizi hehe? Wavuga ko umunsi mukuru ufite imizi hehe? Ko tuzi ko ujya wiziza umunsi mukuru w'ubwigenge w'igihugu cyanyu, umuntu ushobora kwerekana aho wavuye. Uyu munsi mukuru wa Noheli ya Kisimasi wavuga ko wakuye hehe? Ariko ndashaka urugero. Umuntu ashobora kuba atembera, abantu babiri bashobora kuba batembera mu nzira bagahura n'umuntu, noneho umwe akavuga ati dore ya muntu n'umusaza. Ibi ndashaka kubikubwira ko hari igihe inkuru iba idafite umuhamya ariko ifite ibihamya. Umuhamya ntawe ariko ibihamya birahari. Kubera ko umuhamya n'ibihamya burya nta nubwo bitandukaniye. Umuntu akavuga, abantu babiri bari mu nzira, none bakabona umuntu, bakavuga, umwe akavuga ati uyu muntu n'umusaza. None umugenzi akamubaza ati umwishe umusaza kubera iki? Hari irangamuntu ufite, waramubyaye, mwaravukanye, uri se, uri nyina, umwishe umusaza kubera iki? None ukavuga uti nibyo koko nta rangamuntu ufite, sinamubyaye, sinanamuzi n'ubwa mbere mubonye, ariko uruhara afite n'imvi no kuba yarakutse amenyo, kindi kandi akaba agenda tutuba, akaba ari n'umuntu ususumira, akagenda yifashe mu mugongo n'agakoni, ni ikintu kigaragara ko ari umusaza. Nubwo nta rangamuntu mfite, ariko ibi bihamya biragaragara neza ko ari umusaza. None se uwo muntu uvuze ngo umusaza atanze ibyo bihamya ntiyabatsinze? Ubwo rero nukuvuga ko n'uyu muntu aramutse avuze ngo uyu munsi mukuru ushingiye ku igibamana bita Tamuzi, nubwo umunsi nubwo atahabaye byaba bifite ishingiro, kubera ko tumaze kubona ko Bibiliya nta kibivugaho, kandi tumaze kubona ko uyu munsi mukuru nta hantu ibitabo bivuga, ariko abashakashatsi bagendeye kuri uyu mugabo Nimurodi wabaye umuntu ukomeye cyane, abantu bakaza kumuramya, bigaragara ko umunsi mukuru bahinduye ikinyoma ngo n'umwana, kuvuga ko umwana w'Imana Yesu Kristo nahangaha babikuye, ahubwo babikoze babigize ibanga. Naho iyo tariki 25 z'ukwezi kwa 12 ntago ari umunsi mukuru wo kuvuka ku mwana w'Imana Yesu Kristo. Ni naho uzajya ubona abantu bafite cya kintu mu rusengero cyangwa se ahandi hantu cy'ikirugu, mujye bona muri Kiliziya Gatolika kiba gihari, hari umwana uri ahantu akikijwe n'abantu, cyangwa se ukajya kubona umwana uhagatiwe n'umugore. Urya mwana ntago ari Yesu Kristo, n'urya mugore ntago ari Bikira Mariya. Apana, urya mwana ni Tamuzi, kandi urya mugore ntago ari Bikira Mariya, ni Samiramisi. Niko byagenze. Nicyo gituma abantu bizize urya munsi. None rero ikintu kibabaje ni ikirero, nuko abantu bawiziza, none bajya kureba ugasanga umwana w'Imana Yesu Kristo igihe aratangaha urupfu rutaramugeraho, uwo munsi mukuru nawe yigeze yiziza. Kandi muzi neza ko Kristo yajyaga yiziza umunsi wa Pasika. Murabyibuka neza, ava za Galilaya, ava za Kaperinaumu, agiye Yerusalemu kujya kwiziza umunsi mukuru wa Pasika. Uwo munsi mukuru ntaho tugiye tubona umwana w'Imana Kristo awiziza akiriho. Ikindi kandi abigishwa be ntaho tubona bawizije. Ikindi kandi ntaho tubona intumwa zawijije. None natwe abakristo turawiziza tukwiye. Impamvu ni iyi:
uyu munsi mukuru w'itariki 25 z'ukwezi kwa 12 twebwe abakristo twari dukwiye kurekera bano bantu bo hanze, kubera ko n'ubundi ibyo bakora ibyo bumva bibaje mu mutwe. Ariko twebwe abakristo ikintu cyose tugendera ku matwi, tugendera kuri Bibiliya niyo tuyobora. N'umukristo burya niyo yagiye kurya, agiye muri hoteli, muri restaurant, agenda azika umukristo kugira ngo ataza kurya ku biryo biribuza kurya. Iyo agiye mu bukwe haba hari ibinyobwa by'amoko menshi, ariko kurarya meza arareba akavuga ati iyi ni byeri sinywa, akifatira amazi, akifatira amata, akifatira umutobe. Umukristo ahora yigengesereye mu byo avuga, mu byo arya, mu byanywa, mu minsi mikuru ajyamo, mu byo yambara n'ibindi byose. None ni kucya abakristo bashobora kwizihiza umunsi mukuru Kristo atijije, intumwa zitijije, udafite ishingiro? Muvandimwe, umunsi mukuru bajyaga bizihiza kera Kristo ataraba igitambo. Tuzi umunsi mukuru nka Pasika. Urya munsi mukuru ufite ishingiro kubera ko urya munsi mukuru wa Pasika uhera mu Misiri, igihe bwari buke bari bwambuka inyanja, ni wahereye. Urakomeza icyo wasuraga kigeze, umwami Yesu Kristo amaze gupfa abaye icyo wasuraga urya munsi kiba kirageze. Niyo mpamvu ushobora kubisanga mu Baheburayo igice cya 9 ko Kristo ari igitambo cy'ukuri kandi gishyitse. None natwe abakristo uyu munsi mukuru tubirukanka inyuma biterwa n'iki? Niki kibyisha inyuma se? Reka turebe zimwe mu mpamvu zituma umukristo ajya kwizihiza uwo munsi mukuru wa Christmas. Hari impamvu nyinshi ariko turemo nke cyane. Impamvu ya mbere, kura Mwuka Wera. Ushatse wemeranye nanjye, iyi ni impamvu igaragara. Kubura Mwuka Wera niyo mpamvu ishobora kubera impamvu yo kwizihiza umunsi mukuru. Iyo umuntu amaze kubatizwa mu mazi menshi, ikintu yihutira cya mbere ashaka Mwuka Wera kugira ngo amufashe, kubera ko hari ibintu abasanzwe atuyemo, hari ibintu abasanzwe arya, hari ibintu abasanzwe avuga, hari ukuntu abasanzwe yitwara. None yasabye Mwuka Wera, niwe Mwuka Wera agenda amuca ku bintu runaka. Hari ibiribwa agucaho, hari imvugo agucaho, hari imyitwarire agucaho, hari inama, hari amasoko agucamo, hari n'akazi akubuza. Ndetse abantu bajya bakizwa bamaze kwandikira Mwuka Wera akazi bagasezeraho. Ndatanga nk'urugero, umuntu ashobora kuba akoraga mu kabari, yaramukakira agakiza, iyo agize amahoro agatemberwa na Mwuka Wera akamwakira, akabari nagasubiramo kubera ko harimo ibintu byinshi bidashobora kubangikana n'Imana, akakavamo. Ubwo bigira ko tukura Mwuka Wera. Niyo mpamvu iyo umuntu abuze Mwuka Wera akora ibyo ashaka, akavuga ibyo ashaka, akagiye ashaka, akarya ibyo ashaka, aba ari umuntu uvuga ngo ntacyo bintwaye, ashaka izindi mpamvu iruhande. Kubera iki? Kubera ko yabuze Mwuka Wera. Iyo ni impamvu ya mbere. Turebe impamvu ya kabiri, kudafata umwanya uhagije wo kwiga ijambo ry'Imana no kwigisha. Kudafata umwanya uhagije wo kwiga ijambo ry'Imana no kwigisha. Igituma bano bantu bari kuri isi usanga hari ibintu azi wasanga bibayemo intyoza. Ku ishuri ariga, ariko ajya agira n'umwanya uhagije wo kwiga nyumbani akigisha kugira ngo cya kintu abashe kukimetiriza. Ni naho zasanga umuntu avuga Icyongereza neza mu wakivukiyemo, ugasanga n'umukongomani ariko aravuga Icyongereza nk'umwongereza. Kwa sababu gani? Mwarimu ku ishuri yamwigishije, ageze nawe mu rugo arigisha. Niho zasanga umuntu azi mekanike na tekinike. Kwa sababu gani? Ku ishuri yarigishije, ariko agira courage, agira apeti yo kugira ngo yigure mu byo mwarimu amwigishije. Ugasanga umuntu azi mekanike na tekinike. Ugasanga umuntu n'inararibonye mu byo kubaka. Ugasanga umuntu n'inararibonye mu by'indimi. Kandi icyo kintu azi ugasanga si ikintu avukiyemo, ahubwo nicyo yize ku ishuri. None rero nawe ntushobora kuba inararibonye mu gihe usomerwa Bibiliya gusa mu rusengero ku isabato cyangwa ku cyumweru, mu gihe ubatura Bibiliya rimwe mu cyumweru, mu gihe ujya muri Bibiliya ukajya urambura ukasoma ukagira utagushishikara. Buri muntu wese iyo agiye gusoma Bibiliya agomba kujya yitwaza Mwuka Wera kugira ngo amubashishe gusobanukirwa. Kubera ko hari igihe wasoma
ibintu ntubyumve. Nize gusoma inkuru yanditse mu gitabo cy'Itangiriro, nsangamo ahantu handitse ngo Imana imaze kubona ngo abana bawe bivanze n'abantu ngo birayibabaza. Ibintu nikira ngo Imana imaze kubona abana bawe bivanze n'abantu, isi ibintu bitandukaniye. Nafashe igare ngenda ibirometero nka 6 njya kubona ari inzi wagomba kunsobanurira. Aransobanurira ambwira ko abana b'Imana nabavuye kuri Seti, noneho abana b'abantu nabavuye kuri Kayini. Ubwo ngo batangiraga gushaka no gukunda no kurongorana byabaje Imana. Arabisobanura ndeme sinibyo gusa. Ubwo n'urugero rumwe rwerekana ko nari mfite apeti yo kumenya. Hari abantu basoma ikintu ntiyumve kandi ntasobanuze. Kuri isi hari abantu Imana yahaye ububasha cyangwa se ubumenyi cyangwa se impano zo gusobanura mu Bibiliya. Tugomba kujya twisunga kugira ngo bashe kudufasha tubashe gukura mu byamwuka. Iyo ni impamvu ya kabiri nari mvuze. Impamvu ya gatatu sasa ariyo yanyuma, kuba mu ruhande rw'abayobozi kurusha kuba mu ruhande rw'Imana. Kuba mu ruhande rw'abayobozi kurusha kuba mu ruhande rw'Imana. Ugasanga umuyobozi wawe wamugize nk'uko bari abantu b'Ibabuloni bari baragize urya mugabo ni Murodi. Ukavuga uti pasteur avuye ahangaha ninde watwigisha? Pasteur azahava bazamwimura, niba batanamwimura kuhava bazahava. Mwarimu avuye ahangaha ngiye nikundira mwarimu, yes mukunde kabisa. Lakini sasa ubwo mukunda bwose uyimukunda kubera kari runaka, rabo dushobora kuba mukunze ufite ikindi kintu mukundi mukundire kubera ko afite ikintu akwigisha. Wigi nyuma y'umuntu kurusha kujya nyuma y'umwana w'umuntu. Ahantu hajya hava rero kuramya. Ugasanga bamaze kwishi, ugasanga mu itorero cyangwa se ku musozi hari abakozi b'Imana bangahe, ari ugasanga wahisemo runaka na runaka avuga ati runaka atigishije nanjye sinza. Ibyo ngibyo babyita kuramya. Ubwumva rero niba yizemo umuntu gutyo ukaba yaragiye inyuma y'uwo muntu birengeje urugero, kereka wazagira amahirwe uwo muntu akaba n'imbaraga za Mwuka Wera. Naho uramutse ugize umwaku ukaba yarishizemo uwo muntu koko kandi uwo muntu akaba ari umunyantege, nawe uzahita umunyantege. Reka turebe nk'igihe iyo urebye mu gitabo cya kabiri cya Musa ku gice cya 32 usangamo umuntu bita Aroni. Igihe umwana w'Imana Musa yaragiye ku musozi Sinayi kuvugana n'Imana, ubwoko bw'Imana ngo bwaravuze ngaratinze ngo kandi bukeneye kuramya. Gwegera umugabo Aroni baramutekereza ati Musa nituzi yagiye kandi dukeneye kuramya, none dukorera Imana tubashe kuramya, ntabwo twakoma kwicanga tutaramya. Uwo Musa ntabwo tuzi byamubayeho. Maze umugabo bita Aroni araborohera cyane ati niba ari uko bimeze nimubwira abagore banyu bazana impeta zo mu matwi yabo no mazuru, bazana imikufu yabo, bazana n'amasufuri yabo n'ibyungo byakozwe mu zahabu mubinzanire. Barayimuzanira arabiyaza cyangwa se arabitwika, akuramo ikinyana. Abanyesirayeli batangira kuramya. Icyabivuyemo Musa agarutse ageze mu murwa asanga ibintu byacitse, abantu bari kubita imbere y'igirwamana cy'ikinyana Aroni yakoze. Musa ayoboye n'umwuka w'Imana yahise afata abo bantu, afata abantu batagiye kuramya, batagiye inyuma ya Aroni, baramufasha maze bafata inkota bahuka muri bandi baje baramisha ikigirwamana. Ariko Aroni yagize amahirwe ntiyabigwamo. Imana yaramubitse. Iki nicyo kibazo cy'abantu bajya bakunda kujya inyuma y'umwana w'umuntu bakarenza urugero. Ubundi kubaha ni byiza, ariko kubaha hagomba kujyaho umupaka. Bakristo bavandimwe, muzi umuntu bita muri iminsi harakana bita ngo ni Greta Korepa muri Sweden. Ubu abantu bakari inyuma karimo karabwira abayobozi bo kuri isi n'ibikomangoma ngo nibagire ikintu bakora ngo kugira ngo ibimera ngo abahoraze kuri isi, ibimera siko twabyita mazingira environment,
ngo isi yongere igira amahoro, ngo kugira ngo ibyatsi byongere biboneke, ibiti biboneke, ibintu byongere bigende neza nk'uko byari bimeze mu myaka 100 ishize. Aka kana karatembera ku isi yose ndetse kagashishikariza abana bagenzi be ngo bareke kujya kwiga, ngo noneho babana bakoze icyo kintu twakwita imyigaragambyo, babayobozi b'isi bikomangoma ngo baterane. Aka kana twakagiranya n'uyu mugore n'ikigwamana bita Tamuzi. Ni igitangaze kubona kana kana kangana gutya kataragera n'imyaka ngira ngo 15 kifatira abantu b'abayobozi ngo nibagira ikintu bikora ngo kugira ngo isi yongere igira amahoro, ngo kugira ngo ibidukikije byongere bimere neza, abantu bakakemerera. Iyo wumvise icyo kintu biragutangaza cyane. Kumbe ni umwanzi shetani ubiri inyuma kugira ngo bashyireho iki, bashyireho itegeko ry'icyumweru. Byanga bikunda aka kana kandi ngo kabonanye na Papa Francis. Kandi Papa Francis murazi umugamba afite no gushyiraho icyumweru ngo akureho isabato, niwo mugamba afite. Kandi bino bintu Papa Francis abikora yitonze, ntago abikora ahubutse, kubera ko buri gihe cyose iyo umurwanizi, iyo shetani ajya gukora ikintu kibi azayiyoroheje. Aka kana rero ni gatumwa, ikikwemeza ko ari gatumwa gafite imbaraga nk'izo y'umudamu Tamuzi. Ni gute akantu k'akana gashobora gukoranya ibikomangoma, kamaze kubona n'abantu bakomeye cyane, kanimo karazunguruka isi. N'uyu munsi ku itariki 16 sinza igihugu kagiyemo, kari kafashe gari ya moshi zanuka kerekeye kajya gukusanya abantu. Bavandimwe, tugomba kwitondera bino bintu biri kuri isi. Bibiliya ubwayo irivugira ko mu minsi ya nyuma hazabaho ibintu birushya. Muri ibyo birushya harimo no kononekara k'ibidukikije. Mbega abo bantu bamara guterana bagakuraho isabato ko tubizi neza ko aricyo kintu barwanira, bagashyiraho icyumweru, bagashyiraho ifaranga rimwe, bagashyiraho ururimi rumwe, bagakora ishyirahamwe ikintu kimwe, bagakora kuva ku wa mbere w'isabato mpaka kugeza ryari isabato bakayikuraho. Ibyo bintu byo bizatuma inyanja zasubiye inyuma kubera gukama zongera zikazamuka. Hari imigezi kuri isi imaze gusiba, twajyaga tubona muri za 75, muri za 80. Iyo migezi yari ibagiranye. Bitewe n'iki? Bitewe nuko isi irimo gusaza. Eske abantu bamara kumvira ako kana iyo migezi zongera isubirane? Eske ayo mahoro bavuga ngo niba ikintu kimwe ngo amahoro azaza kuri isi, ibyo bintu nibyo bizakuraho zino mbunda za kirimbuzi ziri kuri isi? Ninde uzajya mu Burusiya akabwira Uburusiya ngo nujye gucura intwaro? Ninde uzajya mu Bashinwa? Ninde uzajya kuri wa mugabo wo muri ntuza muri Korea y'Epfo niba Korea ruguru kujya kumubwira ngo arekere ibitwaro bye? Uyu munsi abantu bakwiye kwicara hasi bagafata ibyanditswe byera akaba ibyo bayobora, aho kugira ngo babarwe n'amaranga y'umutima y'abantu runaka. Isi yo kuba mbi ko izaba mbi. Reba indwara ziri kuri isi, abaganga turafite benshi cyane ariko zarabananiye, zimwe ndetse n'izizamazina. Ariko harimo hitokeza abantu bameze nk'uyu Tamuzi, bakaza bigize nyinshi ngo bafite solution, ngo bafite umuti w'ibibazo. Natwe rero tukabijya inyuma. Bakristo bavandimwe, tugomba kwitonda. Tugomba kwitonda kubera ko mu minsi ya nyuma umwanzi azagenda agukubita imitego. Reka twumve icyo Madamu Elena White abivugaho ku bintu nk'ibi ngibi by'umukristo ubutazi icyo ari cyo, utazi aho yavuye. Reka twumve icyo Madamu Elena White umuja w'Imana abivugaho mu ntambara ikomeye igice cya 16. Twumve ikintu atubarira. Ni igice cya 16, ntambara ikomeye cya 16. Kumve icyo umubyeyi abivugaho muri ibyo bintu by'abakristo bajya kwizihiza uwo munsi mukuru wa Noheli, bakibagirwa aho bavuye. Uwo munsi wakwiye kwizihizwa n'abantu batari abakristo. Ariko ikintu kibaje cyane ngo nuko ngo hari n'abadivanisi musi wakane biteguye kujya kubizihiza. Birabaje kweri. Abantu babazwa mu itorero ry'iro badakiya, abantu bavuga ko bitonde bagendera ku byanditswe byera, abantu bavuga ko barimo kumva no kwiga ubutumwa bwa Marika 3. Kweri niba hari umudivanisi musi wa 7 uzajya kwizihiza uyu munsi mukuru, uyu muntu arabaje cyane. Reka twumve icyo mama abivugaho. Ni igitabo cy'inama ikomeye umutwe wa 16 ufitwe ahantu bavuga ngo abapadiri b'abagenzi. Ndasoma.
Abongereza b'abagorozi ubwo bangaga ingisho z'i Roma bakomeje gukora bimwe mu migenzo bakoraga, bityo nubwo ubutegetsi n'icyizere cy'i Roma byari bitabarimo, umugabane munini w'imigenzo n'ibikorwa byakomeje kuba mu buryo bwo gusenga mu itorero ryo mu Bwongereza. Gukora ibyo babibonaga nkaho atari ikibazo kireba umutimanama, nubwo ibyanditswe byera bitabitegeka, kandi kubw'ibyo bikaba atari ngombwa. Nyamara ubwo bitabuzanijwe, nta nubwo ari byo kubyita ibibi, ntabwo ari byiza kubyita ibibi rwose. Kubikurikiza byoroshyaga itandukaniro ry'itorero rivuguruye n'itorero ry'i Roma, ndetse bavugaga ko bishobora koroshya muri ubwo buryo kwemera ukwizera kw'abaprotestanti mu bagatolika. Aba ni abapadiri ngo b'Abongereza bahagurutse muri kiliziya, bahagurutse mu itorero ry'i Roma, bahaguruka bumva hari ikintu bahunze, ntabwo bagiye nk'inzererezi. Babonye ko hari ibintu bitagenda neza, binyuranyije na Bibiliya, binyuranyije n'amategeko y'Imana. Bamaze kugera hanze, za mbaraga bagiye bahunga zirabakurikirana mu cyayenge batabizi, batangira kwifuza gusubira babaga. Baravuga ati kugira ngo bano bantu tuzabere imbuto nziza, nuko twakwemera tugakora imwe mu migenzo bajyaga bakora. Iki ni igitangaza gikomeye cyane. Iteka iyo umwanzi ajya gukurikirana ubwoko bw'Imana, ntabwo aza avuza induru, aza yiyoroheje. Usomye muri gitabo cyitwa Intambara Ikomeye igice cya 32, usanga harimo igice amajambo avuga ngo imitego y'umwanzi Shetani, uzahasome uzumirwa. Bano bagabo rero ikintu bari barahunze, bakagira bavuga ati turavuye, ariko barongera nibo ubwabo bifuje iki kintu. Nibura iyo Roma abaza kuba ariyo yabakurikiranye ikajya kubigisha, ariko bo umwanzi Shetani amaze kubinjiramo, batangiye kwifuza gusubira mu byo bavuyemo. Ngiye ikibazo icyabivuyemo, itorero ryaje gucikamo ibice. Reka twumve ko paragrafu ya 2 ikibivugaho. Ibyo bitekerezo byanogeye abadashaka kuva ku izima, bakundaga kuguma mu bya kera, kandi bakumva kwigana ibyo abandi bakora, bakumva bifuza kwigana ibyo abandi bakora. Ariko abandi siko abandi babibonaga. Kuba ibyo byarasaga n'ibikuraho ireme rihuza Roma n'ubugorozi, yari impamvu ikomeye ihagije yo gutuma babyanga. Babifataga nk'ikimenyetso cy'uburetwa bari barakijijwe, kandi bangaga rwose kongera gusubira muri ubwo buretwa. Izina ry'Imana rw'icyubahiro. Ni gute ushobora kubona ikintu nk'iki ngiki? Umva, ni itorero ry'abagorozi b'Abongereza bari bahagaze neza, lakini havuyemo itsinda rimwe rihagariwe n'abakuru batangiye gukora ibintu bibi. Iyo urebye neza mu Bagalatiya igice cya 5 guhera ku murongo wa 19, uzayisangamo imirimo ya kamere ubwoko bwayo. Harimo ikintu kimwe kivuga ngo mu biranga imirimo ya kamere kwirema ibice, kwitandukanya. Bano bantu rino jambo rimaze kutubwira ko bo babyanze. Manake hari umugabane wanze kongera gusubira muri bya bindi, avuga ati turamutse tubisubiyemo twaba dusubiye mu bukoroni. Bakristo bavandimwe, tugomba kuba maso. Hari igihe Imana ijya yemera ko abantu bacikamo ibice. Hari igihe Imana ijya yemera ko abantu bacikamo ibice, kandi akaba atari kamere. Reka niba ushaka kugira ngo urabihakana, uvuga uti ntabwo bishoboka, reka mbikwereke. Erega inutira tujya kure, tujya no gusoma muri cyo n'igitabo aho wasenyeraga kera, igihe wavaga iburyo wari ucitsemo ibice, wari ukoze ikintu cyo gucikamo ibice, ariko mu buryo bwemewe n'amategeko. Reka twumve nanone icyo Madamu Elina White abivuga
ku bantu nk'abo ngabo bagenda basakuma iburyo n'ibumoso, ibintu byose bagafatanya bakabishyira hamwe bakavuga ngo ntacyo bitwaye. Reka twumve inkuru madamu Elina watabivuze mu gitabo cyitwa Inyandiko z'ibanze, twumve ukuntu yabivuze. Ni igitabo bita Inyandiko z'ibanze, umutwe w'amaja ni page ya 27, umutwe w'amajambo uravuga mu kwitegura imperuka. Ubwo narindi ahitwa Oswego muri New York ku itariki 7 z'ukwezi bita Nzeri mu 1850, Uwiteka yanyeretse ko hari umurimo ukomeye ugomba gukorerwa ubwoko bwe mbere yuko buhagarara ku rugamba ku munsi w'Uwiteka. Neretswe abantu bavuga ko ari abadivantiste nyamara bakaba batemera ukuri kuvugwa muri iki gihe. Urabyumva? Umuja w'Imana yeretswe abantu bavuga ko ari abadivantiste umunsi wa karindwi ariko bakaba batumva ukuri kuvugwa muri iki gihe. Kweri niba uvuga ko umudivantiste umunsi wa karindwi ukaba ushyigikiye uno munsi wa Noheli, uri mudivantiste umunsi wa karindwi gute kweri? Niba uwo munsi mukuru utawusoma mu bitabo by'umwuka w'ubuhanuzi byanditswe n'umuja w'Imana madamu Elina White, Bibiliya yera ukaba utawusangamo, uwo munsi ukabona intumwa ntaho zawijije, uwo munsi ukabona abigishwa Yesu ntaho babijije, Kristo ubwe atarapfa akaba atarawijije, wewe mudivantiste umunsi wa karindwi ujya kwizura umunsi mukuru urajya hehe? Aho ntiwaba uri umurizo w'abandi bantu. Muvandimwe, ndakwinginze kugira ngo ubashe kuba maso, uyoborwe na Mwuka Wera kugira ngo abashe kukwereka ikibi n'ikiza. Reka twumve uko umuja w'Imana akomeza abivuga. Nabonye kandi bacitsemo ibice, kandi ukuboko k'Uwiteka kwari hagati muri bo ngo kubagabanye kandi kubatatanye muri iki gihe cyo guteranyirizwa hamwe, kugira ngo abantu b'agaciro kenshi bari muri bo bayobejwe babashe guhumuka amaso, bityo babone uko bateye mu by'ukuri. Izina ry'Imana y'ubw'icyubahiro. Noneho iyo intumwa z'Uwiteka zibagejeje ukuri, baba biteguye gutega amatwi kubona ubwiza bw'ukuri n'uburyo butavuguruzanya, ndetse bagatandukana n'ibinyoma n'abo bari bafatanyije, bityo bakakira ukuri kw'agaciro kenshi, bagahagarara aho bashobora gusobanura uruhande baherereyemo. Izina ry'Imana y'ubw'icyubahiro. Hari abantu bajya bavuga ngo abantu ngo bavuye mu itorero. Yes, ntabwo ari byiza kuva mu itorero, ntabwo ari byiza, n'ingeso itari nziza, lakini kubera ikintu ukurikiye arigiye ngombwa kuvamo. Mbega muribuka igihe Constantino yinjiraga mu rusengero? Umwami Constantino y'Iroma yinjira mu rusengero, yaraje yinjiramo asanga abantu basenga neza bagendera ku mahame ya Bibiliya. Amaze kwinjiramo aza yigize nyoni nyinshi, yigize nk'uyu Tamuzi, yigize nk'akana bita ngo ni Greta, yigize nka Papa Francis, azavuga neza cyane. Kumbe uyu Constantino nawe n'umwe mu bantu basengaga iryo zuba. Basi araza umunsi Imana yagize wo gusenga awukuraho, abantu bose batangira gusenga icyumweru. Bamwe muri bo banze ibyo bintu bye batangira kurengana, barahaguruka, niho guhaguruka baca bigira muri Amerika. Abantu bemeye kwicamo ibice, ariko ibice Imana igiye, Mwuka w'Imana niwe wari bashyigikiye. None bageze muri Amerika batangiye gusenga bafite umudendezo, uretse ko umwana Shetani yaje gukoresha amayeri akongera akabasangayo, lakini mu ntangiriro zaho icyari kibagamije bagezeyo barasenze, umwe atera haleluya undi akavuga amina. Hari igihe biba ngombwa ko na so na nyoko bata. Muri Mariko igice cya 14 baravuga ngo hari igihe biba ngombwa ko utandukana na so na nyoko. Hari igihe biba ngombwa gutandukana n'uwo kubyaye, hari igihe biba ngombwa gutandukana n'inshuti zawe, hari igihe biba ngombwa gutandukana n'abagukundaga, hari igihe biba ngombwa kureka n'uwarambagizaga. Kubera iki? Kubera ikintu ukurikiye. Mudivantiste umunsi wa karindwi unyumva,
ukwiye kumasha gukora icyo bita kumasha kamwe, ukaba ku ruhande rw'Uwiteka Nyiringabo cyangwa se ukaba ku ruhande rw'umuntu. Iteka urebye no mu bwoko bw'Imana abantu bose bagiye baba ku ruhande rw'umuntu bagiye bagwa. Ushobora kwizera umwana w'umuntu akakubera mwiza kuwa kane no kuwa gatanu, mugabo ku munsi ukurikiyeho akakugusha, kubera ko ushobora kuba umuzi nyuma gusa, umuzi nusu gusa, igihe cyose akaguhinduka. Erega n'umwana w'umuntu buri muntu wese akwiye gufata akanya akayoborwa na Bibiliya. Bibiliya ariyo imubera pasteri, nta kindi kintu. Reka turangize kuri no nkuru iri muri iki gitabo cyitwa Ubutumwa Bwatoranije, wumve noneho ahantu ukuntu bivuga. Ndasomaho nirukanka. Kwinjiza mu itorero abantu bemera ukuri kwinshi, bemera ukuri kwinshi nyamara batarahindutse, bikomeje kuba umuhati ukomeye w'umwanzi. Kwinjiza mu itorero abantu bemera ukuri gutandukanye. Uyu munsi dufite abadivantisi musi wa karindwi biteguye kwizihiza Noheli, kwizihiza Christmas. Maana yake nawe fata ifoto y'umubwenyi fotore, indaya zirimo kwizihiza, zirimo kubyina, urumva? Abajura barimo kubyina, abanyapolitiki bafunze barimo kubyina, bizihiza umunsi mukuru. Noneho nawe umudivantisi musi wa karindwi ukabijyamo. Uyu munsi mwawurekeye ubupapa. Abaprotestanti, abavuga ko ari abaprotestanti bakwiye kurekera no munsi ubupapa, kubera ko nibo bawemeye, nibo bawugikiye, nubwo atari bo bawuzanye, ariko waraje barawakira, bawakirana igishika, barawemeza, barawandika. Uno munsi byaba ari igitangaza, ndabisubiramo, byaba ari ibara ku mutemeri niba hari umudivantisi musi wa karindwi witeguye kujya kwizihiza umunsi wa Christmas. Ngewe naguha Paul. Reka twumve none dukomeze rero twumve ko bavuga. Abakristo gito biringira ibitari ukuri ni imiyoboro Satani akoreramo. Abakristo gito biringira ibitari ukuri ni imiyoboro Satani akoreramo. Uyu singi bivuga n'umukozi w'Imana Madamu Elena White avuga. Ashobora gukoresha bamwe mu bagize itorero batahindutse kugira ngo atange ibitekerezo bye bwite kandi agwabize umurimo w'Imana. Umvise? Ashobora gukoresha bamwe mu bayobozi b'itorero kugira ngo ibyo akora bibashe kugira imbaraga. Kubera ko uyu munsi Shetani ashatse kugusha itorero, ntashobora guhera ku mudiyakoni. Umudiyakoni namutazanye ingeso mbi, akazana ikintu kiri mu itorero, bamushyira ku ruhande, kubera ko nta jambo agira umudiyakoni mu itorero n'umuntu muto cyane. Ariko biramutse bitutse kuri oposteri, Shetani aramutse aciye kuri oposteri, agaca ku mukuru w'itorero, agaca kuri banyakubahwa, itorero rishobora kugwa, rishobora gucikamo ibice, ugasanga bamwe barisohotsemo, abarisigayemo bakamera nk'uko umwanzi ashaka. Ahangaha urumvira neza ko buri gihe Shetani agenda aca ku bantu bakomeye kugira ngo abone ko agira imbaraga. Imbaraga yabo ihindura abandi iteka ihora ku ruhande rw'ikibi. Guhinyura no gushidikanya nirwo rufatiro rw'ubugorozi bwabo. Guhinyura no gushidikanya nibyo rufatiro rw'ubugorozi bwabo. Muri iyi minsi hari umuntu avuga ikintu bakavuga ngo uraca imanza. Tugomba kureka ijambo ry'Imana. Mwibuke ko ijambo ry'Imana ari inkota y'amujyi abiri, rirahinguranya. Iyo umukristo utabana n'Umwuka Wera yumvise ukuri kumufashe, akumva ijambo ry'Imana rimugezeho, aho kugira ngo yemere areke iyo kamere cyangwa se yigaye cyangwa se yimenye, atangira kuvuga ngo baramucira imanza. Ntawe gucira imanza muvandimwe, niko Bibiliya ivuga. Umukristo waje umuvuga ubutumwa yaje kubwira ari igihe mutaziranye, byaba ari igitangaza niyo umuvuga ubutumwa aturutse muri Amerika akaza muri Kongo akavuga ikintu akavuga ngo uriya yaje gucira abantu imanza. Ese umuntu wavuye muri Amerika mwamuziranye, yenda data we uwo muturanye bashobora kubivuga ariko ari ikintu ashobora kuba kuziho, kandi n'uwo muturanye ntabwo aba ari we, kubera ko ibyo avuga biba bifite ishingiro. Ikibazo ni uko udasoma ibyanditswe byera. Kadukomeze twumve hano icyo bavuga none. Bikaba amabuye, maze bene ibyo bintu bikaba amabuye asitaza, kubera ko bahumye amaso ntibabone gukiranuka kwabo. Binjiza kutizera mu itorero, kandi
ntibiteye ikuzo Uwiteka. ubumwe n'imbaraga z'itorero. Ibi Satani arabizi kandi akoresha imbaraga ze zose kugira ngo aryinjizemo amakimbirane. Shetani, murumva neza ko Shetani agenda yitwaje abayobozi bacu. Uyu munsi niba hari abantu b'abakristo mu matorero menshi atandukanye, baramutse abakuru b'abakristo baramutse bavuga bati uyu munsi duhagaritse kuwizihiza kubera ko nta hantu wanditswe, abakristo bose b'itorero ryose niba bari mu bitano bavugira rimwe bati nibyo koko, barabyemera. Kubera ko iyo umuntu amaze kuba umuyobozi, burya hari imbaraga runaka zimuzaho zirutiza abandi. Iyo rero Shetani abonye umwanya agaca muri izo mbaraga akakugusha, ukora ikintu kibi cyane kubera ko uburusha abandi imbaraga. Abantu bose uyobora babaguteze amaboko. Reka turangize kuri aka kantu gashekeje noneho rero. Wumva uko abayobozi tubwirwa, wumva uko wowe umuyobozi ugomba kuyobora abantu, utaza kugira ngo n'intuza. Mu magambo ni muri cya gitabo ndimo gusoma none mu page 177 ngiye gusoma utujambo duke cyane. Mu magambo no mu nyigisho abakorera Imana bagomba kuba indahemuka ku nshingano yabo. Bakwiriye kurinda abantu nk'abazababazwa. Ntabwo bagomba kuvuga ngo uku ni ko Uwiteka avuga bakoresheje amagambo ashyeshya y'ubwenge bwa kimuntu. Umvise ngo abantu bagomba kurinda abantu, kwigisha abantu nk'uzababazwa. Iyo turebye mu ibaruwa yanditswe mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya 10, dusangamo Kristo yivugira ngo ndi umushumba mwiza, ngo intama ndagira ziranzi, ngo kandi iyo ninjira mu irembo, ngo najya gusohoka nk'isokera mu irembo, ngo ntabwo nca ku ruhande, ngo kubera ko uciye handi ngo aba ari umujura. Uyu ni Kristo byivugira. Natwe abakuru b'itorero niko bagomba kumera, umupasiteri niko bagomba kumera. Hano baratubwiye ngo bagomba kurinda abantu nk'abazabazwa. Ejo bundi hari imodoka natwaraga, umuntu yaje kuza arangonga, amaze kungonga arirukanka, ariko polisi yaraje imbaza ibibazo ukuntu byagenze, kandi wa muntu wangonze yarirukanse sinabonye nomero z'imodoka, arirukanka. Ariko polisi yaraje impata ibibazo kugira ngo ibone ibyo yandika muri ya societe bayita societe y'ubwishingizi, babona uko bariha bosi wanjye. Bambaye ibibazo byinshi, mvuga ukuntu byagenze, mvuga ukuntu byatangiye n'ukuntu aho yaciye n'aho yakatiye. Bambaza ibibazo byinshi kugira ngo babone uko yose. Natwe rero abayobozi b'itorero tugomba kumenya ko ibyaha byinshi abakristo bakora hari igihe bishobora kuba bituruka kuri twebwe, hari igihe bishobora bituruka kuri twebwe. None se niba ari twe duhamagara abantu ngo ku itariki runaka bazaze twizihize umunsi mukuru ngo wa Noheli, bakaza sitwe tubazanye, se uwo mutego icyo cyabazakibazwa. Ariko natwe abayobozi bagomba kumenya ko bazakibazwa kurusha abarya baje badusanga. Bakristo bavandimwe, tugomba kuba maso. Abayobozi bacu tugomba kubakunda, tukabitwaraho neza, tukabubaha. Akini tugomba gushyiraho umupaka hagati y'umuyobozi wawe na mugenzi nawe, hakajyamo Roho Mutagatifu. Noneho ibyo umuyobozi akubwiye ukajya ubiyungurura ukoresha ibyanditswe byera. Kubera ko umuyobozi ujya bibonera muri Bibiliya abantu bagiye bakora ibintu bibi. None se Sawuli niyo umuyobozi se? Ibyo wakoze ntubizi mpaka inda yiyahura. None se ibyo Samusoni yakoze ntubizi se? N'abandi ibyo Ntuza yakoze se ni benshi cyane wabarura ntubizi se? Hari ibintu tugomba kwigira kuri ba Gideyoni, hari ibintu tugomba kwigira kuri ba Samweli, hari ibintu tugomba kwigira kuri ya nkuru twabanjeho abana b'Abarekabu, hari ibintu tugomba kwigira kuri Bibiliya, hari ibintu tugomba kwigira ku ntumwa, hari ibintu tugomba kureka Roho Mutagatifu akatwigisha, tukagenda tugahinduka ibuye rizima, aho kugira ngo tugomeze kuba abantu babisi. Ni igitangaza kubona hari umuntu w'umudivantiste wa karindwi ugisa n'ahantu yavuye. Ni igitangaza kubona umuntu w'umudivantiste wa karindwi usigaye abonekana mu bukwe nayo yakubisemo agakweto itorero yaritaye. Ni igitangaza kubona umuntu w'umudivantiste wa karindwi usigaye uboneka mu isoko nawe arimo guhaha. Byaba ari igitangaza cyane.
ugasanga no mu bintu yenda atari ibintu by'akazi, ari mu bintu byo guhaha, ari ibintu by'ubukwe, ari mu bintu by'iminsi mikuru. Bakristo bavandimwe tugomba kuba maso iyi ni minsi ya nyuma. Ni nayo mpamvu Imana yagizeho imbaraga nyinshi ngo ubutumwa bw'amarayika batatu bukwirakwire ahantu hose, buri muntu wese bumaze kumugira. Erega kutaza kwa Kristo twebwe abakristo nitwe turimo kumukeza. Bakristo bavandimwe ndabashimira kubana nanjye. Reka mbere gusezerana tubanze dusenge. Mwami Imana ushobora byose, ndagushima kubana natwe, ndagushima kutuyobora. Baba, hari ikintu ubwiye bagenzi banjye uciye muri ngewe, ndakwinze ugerekesha imbaraga zawe, kandi databuja buri muntu wese abashe kugira imbaraga zo guhereza kuri mugenzi we. Baba, duteremo inyota databuja, duhe imbaraga tubashe kugira inyota yo kumva ibyanditswe byera, duhe imbaraga tubashe kuva mu bya kera, duhe imbaraga databuja twumve icyo Mwuka Wera tubwira, duhe imbaraga tugira icyo duhomba kubw'icyubahiro cyawe databuja. Baba, nsengeye abantu b'ingorwa bari kuri isi bashobora kuba bafite impamvu zituma bataza gusenga kubera indwara zabahejije mu rugo, bishobora kuba bafite impamvu bituma batagera mu rusengero ngo bumve ijambo ryawe Mwami. Hari abantu ba mu bitaro, hari abantu ba muri gereza bumva no bakeneye kwiga ijambo ryawe, ariko databuja ibibagose bigatuma bataryumva Mwami Yesu. Ndakwinze kugira ngo imbaraga mvajuru zibatabare, zibakure muri gereza, zibakure muri ubwo buhumyi. Hari n'abandi bafite ibintu byabagose runaka babuze ukuntu bavamo, bigatuma bataza kwizihiza, bataza kwiga ijambo ryawe nk'abandi bose Mwami. Baba, ndakwinze imbaraga zibaziritse zigire mu izina ryawe ryera. Baba, ndakwinginze buri divanitse musi wa karindwi abashe kubasha kwimenya, abashe kubasha kwikontorora, yibere umupolisi kandi yibere umucungagereza, kugira ngo azabashe guhagarara neza umunsi waje. Ibyo tubisabye tugize mu izina ryawe ryera. Amen.